tujye tuyarambura yose kuko turacyafite amahirwe yo kuba tuyafite. Rambura amaboko yawe yose imbere y'Imana Data. Tugiye kuvuga ngo Mwami Yesu, uyu mugoroba turi imbere y'ubwiza bwawe. Twaje kugira ngo twumve icyo ushaka kuvugana natwe. Twaje kugira ngo Kristo uvugane n'ubuzima bwacu. Twaje ngo wongere ukore ibidasanzwe mu buzima bwacu Mwami. Uyu mugoroba rero turagutumiye kandi turongeye uri Imana yabanye natwe kandi uracyakomeje kubana natwe Kristo. Turakwakiriye kugira ngo ubwiza bwawe bukomeze kubana natwe kandi imbaraga yawe ikomeze gukora muri iri teraniro. Uri Imana twizeye, uri Imana ikomeye, uri Imana y'ukuri, uri Imana y'urukundo rutarangira kandi izina ryawe rirakwiriye gushimwa no guhabwa icyubahiro. Ayo mashina yawe turayagukomeza kwiyakwiriye agucyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Ayo mashina yawe urayakwiriye ibihe byose. Ayo mashina yawe urayakwiriye iminsi yose Kristo. Agucyubahiro kuri Imana y'agakiza kacu. Ayo mashina yawe turabaza guhabwa icyubahiro. Turabaza guhabwa icyubahiro mubyeyi. Turabaza guhabwa icyubahiro Kristo. Turabaza icyubahiro mu cyawe. Kandi urakwiriye gushimira guhabwa icyubahiro. Turagushimiye kandi turacyakomeje. Ibwisira rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen. Ndagira ngo dusakuzeho gato tuvuge ngo haleluya. Ariko turahari ngo numva amajwi yanyu dushimira Imana. Haleluya. Ongera kandi haleluya. Uyu mugoroba Imana yarinze. Haleluya. Ihanuka muhumeka uw'abazima. Haleluya. Imana Yesu ashimwe cyane. Bituge Imana ibaneza. Duhe Imana icyubahiro. Ongera kandi turamurira Imana amaboko tuyihe icyubahiro. Haleluya. Ongera kandi turamurira Imana ibiganza tuyihe icyubahiro. Haleluya. Imana ikwiriye gushimira mu isi no mu ijuru. Nagira ngo twongere tuyiramurire amaboko. Iyo Mana tuyihe icyubahiro tuvuge ngo haleluya. Imana ibohora tuvuge ngo haleluya. Imana yuzuye urukundo tuvuge ngo haleluya. Imana yuzuye imbabazi tuvuge ngo haleluya. Imana itwitaho buri munsi twongera tuvuge ngo haleluya. Yesu ashimwe cyane. Bwira mwene so ndamushuhuje mu izina rya Yesu. Mwebe neza. Ongera umubwire ngo arakuramukije mu izina rya Yesu. Ngaho ndabasuhuza mwene so umubwire ngo Imana ni iyacu. Ongera umubwire ngo Imana ni iyacu. Ongera umubwire ngo uyu munsi irakunezeza ni iyacu. Umubwire ngo iraza gukora ibikomeye ku buzima bwawe. Ni iyacu. Bimubwira ariko umureba mu maso. Umubwire ngo nukuri ni iyacu. Ongera umubwire ngo ni iyacu. Barayibonye ni iyacu. Haleluya. Kandi dukomeje kuyibona ni iyacu. Ikomeje gukora ibintu bikomeye ni iyacu. Iracyaturebera ku manywa na nijoro ni iyacu. Ariko uyu munsi turi bugendane duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Twongera turambura amaboko duhe icyubahiro. Hari umuntu turi guhanura uyu mugoroba. Hari umuntu tugiye guhanura ngo avuge ngo haleluya. Simba twagonge haleluya. Ariko bakongera kuvuga ngo haleluya. Ndashaka gutangira iki cyanditswe hanyuma tugahanura uko twategetswe. Amen. Yesu ashimwe cyane. Sabera Isaya 61. Ndabona ngira ngo uyu munsi tugiye kwisomera. Nsanza nta basomyi baje. Bakora babikoze kare cyane. Ntimukarebe ko tuvuga izina kuko iyo mpano igiye gukoreshwa mu iteraniro ry'Imana. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Ahubwo nakagize ngo wagasomye washaka mwene isuka mutanga nawe umugisha w'uyu munsi ukamutwara. Reka turambura amaboko duhe Imana yacu icyubahiro.
Hallelujah. Ongera kandi duhe Imana icyubahiro. Hallelujah. Ariko reba mwene se umusekera mubwire ngo Imana iragukunda. Mubwire ngo Imana iragukunda. Mubwire ngo iragukunda kandi ifite urukundo rwinshi. Duhe Imana icyubahiro. Hari umunsi abantu turi kugenda ndabona amazi. Twongere duhe Imana icyubahiro twe. Somera Yesaya 61 urahera ku murongo wa 2 cyangwa ere ku wa mbere aho ushaka. Usome mu izina rya Yesu. Yego. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri njye. Biravuze ngo umwuka w'Umwami Imana ari kuri njye. Kuko Uwiteka yasize amavuta uyu mugoroba. Abwiriza abagwaneza. Kugira ngo abwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mitima. No kumenyesha imbaraga zibahowe. No gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka Imana igiriyemo. Basikomera amashyi. Hallelujah. Hallelujah. Umwuka w'Umwami Imana. Yesaya yagihaye ndimo navuga mu cyimbo cye. Zaba bakoze Imana yacu cyane. Tuvuge ngo hallelujah. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri njye. Kandi uyu mugoroba yantumye amagambo. Yambwiye ngo mumenyeshe ko imvune zo mu mitima Imana ifite imbaraga zo kuzora. Hallelujah. Kandi yambwiye ngo mubwire ntabwo azi ahantu ukingiraniwe, ntabwo azi ahantu umaze igihe, ntabwo azi ahantu ukasho urimo, ariko natangaza uyu mugoroba Imana igiye gukingurira umuryango. Imana igiye gukingurira umuryango. Imana ikingurira umuryango. Imana sohoka. Sohoka ukingiraniwe. Sohoka umaze igihe. Sohokayo. Iramara sohokayo. Urugi Imana yarukinguye. Mubwire ngo haguruka bayo. Kandi ndimo ndahanura haleluya. Iramara sohokayo. Aho hafi. Kuko uyu mugoroba Imana yambwiye ngo mbamenyeshe inkuru yo gukingurirwa. Inkuru yo gukingurirwa. Yambwiye ngo mubwire agacira. Akira gusohoka aho umaze. Akira gusohoka aho utinda. Akira gusohoka y'ubuzima. Ongera Imana amashyi haleluya. Ongera Imana amashyi haleluya. Haleluya. Ndashaka gutangaza ko uyu mugoroba Imana ikugiriye imbabazi. Haleluya. Imana ikugiriye imbabazi. Imana ikugiriye imbabazi igukijije indwara wari ufite. Imana ikugiriye imbabazi ikurinze imvune zo mu mutima. Imana ikugiriye imbabazi igukijije agahinda wari ufite. Imana ikugiriye imbabazi ishubije icyifuzo cyawe. Imana ikugiriye imbabazi ihagije kwifuza kwawe. Imana ikugiriye imbabazi ikuzituye muri iyo migozi. Imana ikugiriye imbabazi y'umugoroba igiye gukora ibidasanzwe ku buzima bwawe. Haleluya. Hari imbabazi z'Imana zirimo zikora muri iri terano. Zipapa. Irangurira amaboko y'icyubahiro. Irangurira amaboko y'icyubahiro. Haleluya. Hari imbabazi z'Imana zikuzutuye ku mugozi wari umazeho igihe. Imbabazi z'Imana zigukuye aho wari uryamye igihe kirekire. Hari imbabazi z'Imana zigukuye mu mubabaro utindanye. Hari imbabazi z'Imana zirimo gusubiza ikibazo wari ufite. Hari imbabazi z'Imana zirimo zizura ishurirwa ryawe. Uyu mugoroba Imana irimo iratanga imbabazi ku buzima bwawe. Wayikomera amashyi se. Wayikomera amashyi cyane.
Hallelujah. Ese aravuga ngo umwuka w'Uwiteka Imana ari kuri njye. Hallelujah. Wewe washe mu materaniro uyu munsi, wewe washe imbere y'Imana. Hallelujah. Ndimo ndatangaza imbabazi z'Imana ku buzima bwawe. Ndimo ndatangaza gukiza kw'Imana ku buzima bwawe. Ndimo ndatangaza inkuru nziza. Ntabwo nzi ahantu ukingirana umaze igihe, ntabwo nzi ubwihebero umaranye iminsi, ntabwo nzi amasengesho wasenze umaze igihe kirekire utegereje, ariko uyu mugoroba akira imbabazi z'Imana. Imbabazi z'Uwiteka nizikuzaho uraza guhaguruka aho wari wicaye. Imbabazi z'Imana nizikugeraho uraza gusubiza ikibazo wari ufite. Hallelujah. Aravuga ngo kandi yantumye kumenyesha abantu umwaka w'Uwiteka agirira imbabazi. Nanyeje kuvuga ngo uyu mugoroba Uwiteka agize imbabazi. Yesu ashimwe cyane. Uyu mugoroba Imana igize imbabazi. Ndagira ngo urambure amaboko tuyihe icyubahiro. Udatekereza n'abakuzi n'umuryango wawe badatekereza, kuko Imana ikuguye mu misozi itanu. Imana ikukura mu misozi itanu. Imana irakuzana gutya igutuje hazima. Imana irangira ngo aho wari uri ntabwo wabonekaga, aho wari uri ntabwo wagaragaraga, wahuraga n'ibyo utazi kubera yuko utabonekaga. Imana igiye kukugaburira habona, ikuzanya habona. Wewe uramukumbuye kandi data akomeje ibihugu byawe, ariko wakomeye Imana amashyi. Ariko mwamundi nimugoroba ngahanura kono mashambo hanura. Haleluya. Nabakoze nabi mureke manure. Haleluya. Ubwo ndumva kwifata byanze, zamura amaboko y'Imana icyubahiro. Kongere kandi. Haleluya. Kongere kandi gatoya. Haleluya. Sinzi ibyo ndimo mbona, ariko haguruka Joseph. Mbonye wowe hinjira ibintu bishyashya byinshi kandi bitandukanye. Imana iguhaye ibintu bishya. Kandi ukamubwira uhereye uyu munsi itariki ugiye kuyandike muri agenda. Imana ihinduye amateka y'ubuzima bwawe. Ibyakubagaho ntabwo bisongera, ibyakugendagaho ntabwo bisongera. Imana nyir'ingabo ikoze ibitangaza, ikoze imirimo ikomeye cyane mu buzima bwawe, ariko twarihaye icyubahiro. Imana si yacu. Mose mwayikomeye amashyi meza. Haleluya. Mujye mureka dutange ibyo Imana iduhaye, sibyo? Zamura amaboko rero tuyihe icyubahiro gutya. Imana data mbonye yinjiza iwawe ibintu bishya. Imana irambwiye ngo hari ibintu bishya bigiye kuza, uzabonesha amaso yawe. Ugiye kujya winjiza gutya uyobe uko bigenda. Dore ni gutya, ni gutya Imana igiye kujya yinjiza. Akira ibintu bishya kandi Imana icyubahiro. Haleluya. Kabiri, ibintu byo kwiyuha ibyuya. Kwiyuha ibyuya. Imana irambwiye ngo ibyo ngibyo rwose, iyo ntebe dore yageze gutya yanyubitse. Imana yitaye ku bw'abantu bawe. Nawe mu bantu bagiye kugirirwa neza n'imbabazi z'Imana urimo. Akira imbabazi z'Imana. Akira imbabazi z'Imana. Kandi ukamubwira icyo kintu ubonye kandi ndakivuga. Imana icyubahiro. Zamura amaboko rero. Haleluya. Imana irambwiye yikuremera isezerano. Akira isezerano. Imana iguhaye isezerano. Ariko tuvuge ngo haleluya. Imana iguhaye isezerano. Imana irambwiye ngo igiye kubikora. Kandi bishyize mu buryo ntabwo bizakuvuna. Uruhare irabyikoreye. Haleluya. Imana irabyikoreye ubwayo gutya. Iguhaye agaciro mu muryango washatse. Imana irambwiye ngo ugiye kubahwa aho washatse, kandi waciye kwambara ikote mu izina rya Yesu. Ariko ntabwo ufite ikote ngo arihe Yozefu. Ntabwo ufite ikote ngo arihe Yozefu.
Você dá para isso. Yakiri rikote we. Kandi zari kuguri. Zari kuguri. Komune. Ubonye wambaye ko turifunga neza buke. Ariko costume yakubereye. Abagore muri hano haleluya. Icyo kintu Imana igiye kugikora ku buzima bwawe. Kandi ni ukuri. Sinzi ukuntu biri bugende, sinzi ukuntu Imana iri bubikore, sinzi ukuntu uri bubyakire, ariko mubwise ukuri ugiye kujya unigiriza. Igihe kigiye kukugere ngo ujye unigiriza niba ngombwa kubita muri akaruvati. Jadi nggak dikomera mas, Imana icyubahiro haleluya. Bajya kurambura amaboko Imana icyubahiro haleluya. Biravuze ngo dore Uwiteka asize amavuta kugira ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza, kandi yabonye kumenyesha abantu ngo barafunguriwe bavuye mu nzu y'imbohe. Ntabwo inzu y'imbohe ari mabusu, hari inzu y'imbohe wishizemo, hari abashyizwemo n'imibereho ufite, hari abashyizwemo n'abantu. Haleluya. Ariko uyu mugoroba ndatangaza imbabazi z'Imana, ndatangaza imbabazi z'Imana. Iyo mwari kubaza iminsi, iyo ni gereza ubwo mukenera kubaza igihe, iyo ni gereza ubwo kudahuza kukubaza iminsi, iyo ni gereza Imana yagufunguriye umugoroba. Tuvuge ngo haleluya. Imana yagufunguriye. Wakira imbabazi z'Imana mu izina ryayo. Ariko tuvuge ngo haleluya. Reka twipfire mu ijambo ry'Imana. Ndagira ngo musomere Zakariya ibice bibiri umurongo wa 5. Zakariya ibice bibiri umurongo wa 5. Niba wageze yasoma. Nubura amaso. Nubura amaso. Ngiye kubona umuntu ufite umugozi mu ntoki. Murebe cyane, ngiye kubona umuntu ufite umugozi mu ntoki. Wo kugera. Ndamubaza nti urajya he? Ati arasubiza ati bajya kugera i Yerusalemu. Yajya kugera i Yerusalemu. Ngo ndebe ubugari n'uburebure bwabo. Uko bangana n'uburebure bwabo. Uko mureshya. Maze marayika twavuganaga arasohoka. Marayika wundi aza kumusanganira. Aramubwira ati nyakubwire uwo musore uti Yerusalemu hazaturwa. Imana icyubahiro haleluya. Aravuze ngo i Yerusalemu hazaturwa. Hamere n'imidugudu itagira inkike. Hamere n'imidugudu itagira gute? Itagira inkike. Kuko abantu n'amatungo bizaba byinshi. Ntikizababera inkike y'umuriro. Ariko haleluya. Igihe uzababera inkike kandi izaba ari inkike y'umuriro ihakikije. Igihe uzahakikiza Uwiteka kandi n'igihe uzahabera icyubahiro. Imbere muri bo. Niko Uwiteka avuga. Komera Imana amashyi. Haleluya. Ubu ni ubwoko bwa Isiraheli bwari bwaratakaje Imana, bari barakoze ibyangwa
ufite umugozi. Haleluya. Ndamubaza ngo uwo mugozi uwujyanye ugiye gukora iki? Ndaramubwira ngo uyu mugozi manutse Yerusalemu. Yerusalemu ni ahantu twicaye. Yerusalemu ni ahantu turi. Haleluya. Ariko waricyubahiro. Ndaramubwira ngo mfite umugozi mu ntoki. Nta kindi ngiye kuwukoresha. Ngiye gupima abantu Yerusalemu. Ndebe ubugari bwaho. Ndebe n'uburebure bwaho. Birashoboka kiba ubushize gupima igasanga udashyitse. Zipfa kwa Mungu. Birashoboka yasanga uburebure bwawe ari igice. Birashoboka yasanga ubugari bwawe ari muto. Ariko uyu mugoroba, haleluya, ngo marayika ngo yabwiriye umusore, ndaramubwira ngo genda ubabwire ngo ndaje nongere mwubake kandi ntabwo muzaba inkike. Mwebwe nta nkike muzubaka, nibyo Uwiteka uzababera inkike kandi uzababera inkike y'umuriro. Haleluya. Bivuze iki? Yesu niwe rufatiro, niwe buye rizima. Haleluya. Niwe fondasiyo. Umwubatseho ntabwo ashobora gusenyuka, ntabwo ashobora kunyeganyezwa. Ibindi twubaka birasenyuka, ariko uwubatse kuri Kristo arirwo rufatiro rw'umuriro, nirwo rukomeza inkike. Haleluya. Ariko Imana icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Aravuga ngo ngiye kubapima. Ndebe ubugari n'uburebure bwaho. Zipfa kwa Mungu. Ngo amaze kubapima. Haleluya. Ndarababwira ngo uhereye nonaha ntabwo muzongera kubakisha inkike zawe. Icyo Uwiteka inkike zacu akazisenya, akaba ari utubere inkike. Inkike yawe Imana isenya. Bwira mwese ngo inkike yawe Imana isenya. Birashoboka ko hari ibyo wiyubakiye, hari amahame wishyiriyeho, hari intekerezo zawe zidahinduka. Haleluya. Hari ibyo wiha, hari ibyo wuzi uko bwije n'uko bukeye. Izo nkike Imana izisenya nirangiza ikubakisha inkike z'umuriro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Umuntu wese tubatse ku rufatiro rwa Kristo arasenyuka, kandi gusenyuka kwe kuba kunini. Ariko noneho muranyumvara? Haleluya. Iyo mwene so inkike wiyubakiye ziribwa n'umuswa. Inkike wiyubakiye umuyaga urazisenya. Inzu wiyubakiye washyizeho urufatiro rwawe, imegite irarusenya. Haleluya. Ariko urufatiro rwa Kristo hari inkike idasenyuka, kuko yubakishijwe amabuye, yubakishijwe ku rufatiro ruzima. Ibuye ni Kristo. Mureke tumushyire muri fondasiyo kugira ngo ibyo dukora bikomeze. Haleluya. Shyira Yesu muri fondasiyo. Mureke araruhinduka fondasiyo yawe, kuko niba ku rufatiro bazagubakisha umuriro. Ariko muri mu mbonera Imana icyubahiro. Haleluya. Ubona ibyaha binini bikuyemo turacyagendana. Haleluya. Imana icyubahiro. Haleluya. Usubiremo uwo murongo, usubire mu murongo wa gatandatu. Ndamubaza nti urajya he? ati ndajya kugera i Yerusalemu. Ndimo ndajya i Yerusalemu ngo ndebe ubugari n'uburebure bwaho uko bungana. ubugari n'uburebure bwaho uko bungana. Maze marayika twavuganaga arasohoka. Maze marayika twavuganaga agira gute? Arasohoka. Marayika wundi aza kumusanganira. Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Hari marayika waje gupima, hari n'uzanye inkike z'umuriro. Haleluya. Haleluya. Marayika wa mbere yari
ariko reka fondasiyo yabayise, reka Imana izane fondasiyo nshya kandi ayizubakisha umuriro. Ibifite umuriro ntabwo bipfa, ibishema byose birashya. Haleluya! Ikintu cyose cyegereye umuriro ntabwo kibaho. Umuriro utwika ibintu byose. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Kristo niwe shingiro, niwe rutare, niwe buye, niwe rufatiro rw'umuriro kandi rudasenyuka. Ibindi byose birasenyuka. Gira mwene so ibindi birasenyuka, ibindi byose birashira. Haleluya! Wakubaka icyubahiro cyawe ariko kijya gishira, wakubaka indangagaciro yawe ariko ikirangira. Sifa kwa Mungu. Haleluya! Wakubaka umusore bwawe ukumva ufite ibigango ariko bijya bishira. Umubwiriza yavuze ngo igihe n'igihe cyacu, hari igihe cyo kurira, hari igihe cyo guseka, hari igihe cyo kubira, hari igihe cyo gusarura, hari igihe cyo kwicwa n'inzara, hari n'igihe cyo kurya. Imana icyubahiro. Haleluya! Ariko twazatse icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Gira mwene so kubaka ku rufatiro ruzima kandi reka Yesu akubere urufatiro, reka kubera inkike. Reka ibyo wubatse bisenge, wubatse ibidakwiriye reka Imana ibisenge. Haleluya! Ibyo wubatse Imana igire gute? Imana ibisenye. Nirangize kubakishe amabuye mazima, ikubakisha ifatiro z'umuriro. Haleluya! Umuntu wubakisha urufatiro rw'umuriro ntabwo akongerwa, ntabwo agira ubwoba. Haleluya! Aratinyuka. Ariko uwubakishijwe inkike zisenyuka nawe ukabanza gusenywa mbere y'uko ibyo yubatse bisenyuka. Imana icyubahiro. Haleluya! Yesu ashimwe. Haleluya! Ndimo ndatangaza rero ngo Imana izanye imbabazi. Iryo tangazo ry'uyu mugoroba, Imana izanye imbabazi. Reka isenye ibya mbere yubaka ibya kabiri. Sifa kwa Mungu. Haleluya! Imana izanye imbabazi. Reka isenye ubuzima bwawe budakwiriye, Imana yubaka urufatiro nyarwo. Imana icyubahiro. Haleluya! Iri gusenya. Aha, umunani havuze gute? Aramubwira ati nyaruka ubwire uwo musore uti, nyaruka ubwire uwo musore uti, Yerusalemu hazaturwa amabara y'imidugudu itagira inkike. Haleluya! Ariko wari uhari. Haleluya! Yerusalemu hagiye gusenywa, hagiye kumera nk'imidugudu itagira gute? Itagira inkike. Reka Imana isenye. Usigaye umeze nk'umuntu udafite inkike, hanyuma kubera inkike z'umuriro. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Iyo hari ibyo wiyubakiye biragoye ko Imana ari gusengera utayihaye uburenganzira. Bwana asifiwe. Yego se, gira mwene so ibyo winjije bisohore, ibyo winjije bisohore. Uyu mugoroba n'umugoroba w'imbabazi, si byose duha Imana icyubahiro. Ibyo winjije gira gute? Bisohore. Haleluya! Tureba ngo duha Imana icyubahiro. Igihe cy'umugabo bita Ahabu, yari umwami w'Abisiraheli. Imana yari yaramutoranije kugira ngo ahinduke umwami w'Abisiraheli. Haleluya! Ariko amaze kugera ku ngoma, arongora umugore bita Ezabeli nawe ashyira ibirongorano by'ibigirwamana bya se, abizana mu ivarisi, arinjisha kwa Ahabu. Kandi kwa Ahabu basenga Imana ya Isiraheli, ariko Ezabeli azanye ibigirwamana bya Shera, azanye ibigirwamana bya Baali. Nibyo bagiye gutangira gusenga. Bahoze basenga Imana ya Isiraheli, ariko kubera Ezabeli. Haleluya! Azanye ibigirwamana by'iwabo. Imana icyubahiro. Wari uhari. Haleluya! Azanye ibigirwamana byo kwa se, araza bituzi bwabo. Imana iratangira ihaguruka mu Bisiraheli, batangira guhura n'akaga, batangira guhura n'ibibazo. Ariko hari umugabo bita Eliya. Haleluya! Wari warubatse ku rufatiro rw'umuriro, yari yarubatse
uyu mugoroba ukagira ibindi wubaka, ukareka Kristo akakubera urufatiro nyarwo. Haleluya. Warahagarara arababwira ngo nimubanze rimwe benshi ngo bubake igicaniro. Sifa kwawe. Haleluya. Amaze kubaka igicaniro arababwira ngo nimuhamagare Imana. Imana nibuze igatwika igitambo, twese turayubaha. Turashimira ko twizeye Imana y'umuriro. Ariko waricyora. Haleluya. Imana yacu ni Imana y'umuriro. Imana y'iki? Niyo mpamvu izatwika Satani, izamutwicisha umuriro. Kubera iki itamutwicisha amazi? Oya, yacu ni umuriro. Haleluya. Nigeria ndababwira ngo nimuyihamagare. Imana nimutwika igitambo ikagitwicisha umuriro, twese turayikurikira. Ngo barikebagura, barayihamagara ngo burinda tugeza saa 9. Imana icyubahiro. Haleluya. Mbere yarababwira ngo hano muceceke igihe Raheli yanze, ariko ngo bari bikebaguye, ngo bahindutse inyama n'amaraso. Haleluya. Ngo Nigeria ngo asane igicaniro, agisanisha amabuye 12, bisobanuye imiryango 12 ya Israheli. Haleluya. Ngo bubaka igicaniro ariko bafashijwe. Haleluya. Ngo bubaka igicaniro cy'Uwiteka yubakisha amabuye 12, ariyo miryango 12 ya Israheli. Ngo amaze kuyisana, kandi buri muryango wose hari icyo baguvuze. Haleluya. Aratangira afata ibuye rimwe arubaka, afata irya kabiri arubaka, afata irya gatatu arubaka, afata irya kane arubaka. Haleluya. Ageze mu mabuye 12, ngo amaze gusana igicaniro cy'Uwiteka, ngo azana amazi ibyo abandi batakoze. Haleluya. Yashizemo amazi kugira ngo badatekereza ko Imana itwikaho umunsi. Haleluya. Iyo yaravugaga ati n'Imana nitwika igitambo, baravuga ingizari zumye. Oya, icyo gishurirwa singishaka. Dore Imana icyubahiro. Haleluya. Bakana inkwi, ngo arangije afata ikimasa. Dore Imana icyubahiro. Haleluya. Afata ikimasa kidafite inenge, ngo arangije arakibaga, agishyira hejuru y'igicaniro. Haleluya. Uku niyo migenzo y'Abisiraheli batambaga ibitambo mu masaha ya saa 9, abakuraho ibyaha, abahuza n'Imana. Arangije afata ikimasa arakibaga, ashyira hejuru y'inkwi. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Mwarangira ababwira ngo ngaho nimwigire. Reka Imana ikorera ahagaragara. Imana icyubahiro. Haleluya. Oya wibihisha. Tura Imana y'umuriro ntabwo yihishira. Niyo yabikorera mu nzu mwotsi ugera hanze, abantu bakaza kureba ibibaye. Turayishimira ko ari Imana y'umuriro. Ntabwo kuri Imana icyubahiro. Ariko uyu mugoroba ntugafashije n'amagambo y'Imana. Dore Imana icyubahiro. Haleluya. Hari umuntu turimo kujyana se. Haleluya. Ngatwika igitambo. Ngo amaze kuri Uwiteka, ngo Eliya ngo arararama areba hejuru. Yaravuga ngo Mana ya Isaka, Mana ya Aburahamu na Yakobo. Haleluya. Ngwino umanuka utwike igitambo. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ariko uraha. Yesu ashimwe. Igihe akirangiza ayo magambo kuyavuga, ngo umuriro uva mu ijuru. Ngo uramanuka uraza utwike igitambo. Bibiliya iravuga ngo igitambo cyarahiye, ngo n'ibitaka bigira gute? Ibintu byose bihinduka umuyongo. Ntawuzi aho amazi yagiye. Ubundi iyo ufashe umuriro ukajugunya mu mazi, umuriro urasiye. Sifa kwa Mungu. Ariko umuriro nawo watwitse amazi. Amazi ahinduka umuyonga nayo. Imana icyubahiro. Zamura amaboko Imana icyubahiro. Haleluya. Mbere rero ngo Uwiteka amaze gutwika igitambo. Garababwira ngo mwinjire hino rero.
baraza arababwira ati rero twasezeranye Imana icyubahiro bavuganye ko Imana iri gutwika igitabo ariyo Mana none mwebwe ntimwanayiramya ngiye kubica haleluya kandi ndajya nica umwe kuri umwe kugeza barangije kandi aha umwami wawe ariwe wazanye umugore wazanye ibigirwamana iwabo arava hano nawe abirebesha amaso ngaramubwira ati ahamwe wowe siri bugukorere umwami agarara hariya ariko jya umenya amahanga Imana icyubahiro haleluya amasengesho yose ntabwo amanura Imana hari amasengesho y'amahame ariko wayihaye icyubahiro haleluya isengesho ririmo ihame rizwi n'Imana Imana irimanukaho Yesu ashimwe cyane haleluya mbere y'abica bose agira gute arabamara igihe kimwe ahawe ngo aza gusanga umugabo bita Naboti warasifiwe ngo arinjira ku uruzabibu rwe ngaravuga ngo uruzabibu rumbe ariko ahawe yari ameze nk'umwami w'umwana abaho haleluya ngaravuga ngo uruzabibu rwawe narukunze kandi ubwo narukunze ugomba kugira gute ngo Naboti aramubwira ngo biragatsindwa kumira nagunguri gatondo y'Uwiteka haleluya cyangwa ukareba inkike zawe ukareka ibya mbere Imana ikabisenya hanyuma Imana ikubaka urufatiro rwa kabiri Yesu ashimwe cyane haleluya aho ugataha rero kwa Isabela ariko mugaburira umugore karoka ibitangaza Imana icyubahiro aramubwira tuguze ibyabaye nari ndimo nigendera ngo uruzabibu rwiza shana Naboti afite uruzabibu rwiza rureze rufite imbuto nziza none namusabye ngarume yawe nyine Isabela amubwira ati mugabo mwiza chere haleluya ni iki kikuriza uruzabibu iturize iriye winyweye ejo azarukuzanira izashimwe cyane Isabeli ajya gufata uruzabibu rwanjye rwa Naboti aruzanira hamwe Imana icyubahiro haleluya turimo kuvuga gusenya ibya mbere ukareka Imana ikubaka ibya bana sifiwe haleluya ngo uruzabibu araruterura mama arukuye kwa Naboti kandi ubwo ntiyariteruye Naboti ari muzima yasize amwishe amaze gupfa afata uruzabibu rwa ruzanira umugabo we haleluya Uwiteka yohereza ubuhanuzi duhe Imana icyubahiro haleluya ngaramubwira ngo ahawe ahinga zarigatiye amaso ya Naboti niho zizarigatira yawe niko byagenze Yesu ashimwe cyane none dusomye ijambo hano soma umurongo w'icyenda nyuma sozi ninjye uzababera inkike y'umuriro Imana iravuga ngo nishaka kutubera inkike y'umuriro arakikije yego kandi ninjye uzababera icyubahiro imbere muri wo Uwiteka ariko uri hano ngo duhe Imana icyubahiro mu nkike Uwiteka yubakaza umuriro ni nayo ikubera icyubahiro imbere muri wowe Imana reka ikubera icyubahiro muri wowe yinjire muri wowe imbere aba ari kubera icyubahiro naho icyawe kirashira icyo abantu baragisuzugura ariko reka Imana izana icyubahiro cyayo mu buzima bwawe hanyuma utangire uhinduke umunyacyubahiro abo bayiha icyubahiro se haleluya haguruka wowe wicaye gutya wirebe inyuma niba wivugana nawe aya ugiyaye nambura amaboko y'Imana icyubahiro Imana igukuyemo agahinda ko mu mutima Imana nyir'ingabo yomoye umutima wawe Imana irambwira ngo umutima ufite ibikomere sinzi icyagukomerekeje ariko Imana data yomoye ibikomere mu mutima wakira amahoro aturuka ku ntebe y'Imana kandi uhereye nonaha Imana ikubohoye amaboko mbonye amaboko yawe aboshye
Imana irambwira ngo rero najya kubohoye ugiye gutangira kwakira ntabwo washobora kwakira ubundi kuko amaboko yawe yaraboshye. Imana irakubohoye. Icya gatatu, Imana iguhe indwara ikomeye cyane. Indwara ikomeye cyane Imana irayikurinda. Ndabona ko ugiye kurwara pe ukajya ugendana ibi bintu bagendana mu ntoki sinzi ibyo ari byo, ariko mbonye uri mu bitaro ukajya usohoka ko utakayaga ariko ufite ibintu mu ntoki ukoresha. Imana yo mu ijuru irimo irambwira ngo ikurinze kurwara iyi ndwara ikomeye cyane idakira kandi ikazapfumura imyenge y'umutima. Iki kintu cyari kibaye, Imana irambwira ngo dayimoni agambiriye kwangiza imyenge y'umutima wawe, ikazaho imyenge, umutima ukazaho imyenge. Mbonye hapfumuka imyenge nk'ine. Imana nyir'ingabo ikurinze iyi ndwara. Wakire kubaho mu buzima butuje, wakire kubaho mu buzima bw'Imana iha. Ariko twahaye Imana icyubahiro, haleluya. Imana ikoze ibikomeye ku buzima bwawe. Satani ahora akugendaho, ariko imbabazi z'Imana zikwambitse ubundi mwambaro w'akazi. Komera Imana amashyi, haleluya. Iki kintu Imana nyir'ingabo iragikoze. Imana irambwira ntabwo izemera yuko usekwa, ntabwo izemera yuko ususukurwa. Umwuka w'isuzuguriro Imana igukuye ku buzima bwawe. Imana igukuye kure cyane, kure cyane. Ahantu maze igihe wicaye kure cyane. Ndimo ndakubona ahantu ntashatse kuvuga, ariko Uwiteka nyir'ingabo agukujeho imbabazi ze, agukujeho urukundo rwe. Winjira Imana igushaka, ariko wahaye Imana icyubahiro. Imana igiye kukunezeza cyane. Ugiye kwakira ihumure riturutse ku ntebe y'Imana, kandi Imana ije kukubakira rwose. Imana irambwira ngo irakubakira. Akira kubakirwa n'Imana. Imana irakubakira. Izo mbaraga zikurwanya Imana zishubije inyuma. Wakire gutera intambwe 3 zanuza hano. Yego, ugutera intambwe 3 niko Imana igukuye ahantu baruzi. Ntabwo bagaragaraga, ariko mbonye inyenyeri kwakaho. Ugiye gutangira kuboneka, ariko wakomeye Imana amashyi, haleluya. Haleluya. Imana ikoze isha ku buzima bwawe. Imana iraguhanaguye mu maso, akira isura nzima. Imana adatigwa amavuta y'ubwiza n'igikundiro kubw'imbabazi zayo. Komera Imana amashyi, haleluya.